Urashaka guhindura ubuzima bwawe? Urashaka ko ubuzima bwawe buhinduka? Kora ibi bintu ngiye kukubwira. Dore intego 10 zagufasha guhindura ubuzima bwawe, ejo ukazagira ejo heza hazira ubuzima bubi. Ukoresheje izi nama ngiye kukubwira byagufasha mu buzima. Dore bimwe mu byemezo ufata uyu munsi bikagufasha kuzamera neza ejo hazaza. Turi bugerageze kuvuga mu ngingo zigera nko mu 10. Ikindi turi bugerageze kugera ku mico y'abantu abo bita abasitoyike. Abasitoyike ni bantu ki? Ese inama zabo zisobanura ku bijyanye n'iki? Reka dutangire. Impamvu imico yawe ariyo yubaka ejo hazaza hawe. Hari abantu benshi bibwira ko ubuzima bwiza buturuka ku mahirwe, icyo ni kimwe. 2, ku mafaranga menshi cyangwa impano zidasanzwe babona mu buzima bwabo. Ariko nanone ukundi kuri ni uko imibereho yubakwa n'ibyo ukora buri munsi. Ibyo ukora buri munsi byubaka imibereho yawe. Mbese uko wimenyereza gukora neza, imico yawe ukayiboneza mu nguni zose, nibyo bizatuma ubaho imibereho myiza y'ahazaza. Buri gitondo, buri gihe, buri byemezo bifatwa biba biri kubaka ubuzima bwawe cyangwa kubusenya. Ejo hawe hazaza hubakwa n'iyo mibereho. Nta muntu ubyuka rimwe ngo asange yabaye igitangaza. Ntaho byabaye. Agenda ahinduka gahoro gahoro bitewe n'ibikorwa yimenyereza, byaba bibi cyangwa byiza. Abasitoyike ni uko nguko babibona, amahame yabo ni uko avuga. Iyo usubiramo akamenyero keza cyangwa ibyiza nk'uko twabivuze haruguru, uba urimo kubaka imbaraga zawe z'ahazaza nziza. Birazwi neza yuko iyo umuntu akoze neza aba agomba no gushimwa, ariko tutagendeye no kuri ibyo, nta muntu ukora nabi muri sosiyete ngo babone ko ari byiza. Ntabwo ari byiza namba. Ahubwo ukoze neza niwe bigaragara ko uwo muntu yakoze neza, kandi akanubahwa n'abantu benshi. Bityo rero imibereho yawe uko uyubaka, kugenda witoza kubaho neza, kubaha abantu, gukora ibyiza mu buryo butandukanye. Ibyo nibyo bigenda byubaka imibereho yawe, ejo hazaza hakaba heza. Mbese uko ugenda wimenyereza gukora nabi, niko ejo hawe hazaba habi. Nuwimenyereza gukora nabi, bizaba ari ikibazo gikomeye. Muri sosiyete bazakubona nabi, bazabona ko nta cyiza kiguturukaho, kandi bikugireho n'ingaruka mbi. Ikiriho rero, dukwiye kwimenyereza gukora ibyiza. Twigarukire ku basitoyike. Abasitoyike bo bigisha ko tudashobora kugenzura ibintu byose bidukikije, ariko dushobora kugenzura uko tubyitwaramo. Iri somo, iri hame ndumva ari ryo. Imibereho yawe iri mu maboko yawe. Gerageza gukora neza, uzabisanga imbere. Ntukemere ko ubwoba bwo gutsindwa bukubuza gutangira. Gutangira ni none. Gutangira n'uyu mwanya. Kuko gutsindwa ni isomo. Gutsindwa tubibonamo nk'isomo. Si iherezo rero ry'ubuzima bwawe. Nutsindwa ntuzumve ko bigarukiye aho, ahubwo uzongere ugerageze andi mahirwe, kuko amahirwe yawe ushobora gusanga ari imbere. Bityo rero buri kosa ritwigisha uburyo bwiza bwo kongera kugerageza.
Niba ushaka guhindura ubuzima bwawe, tangira uhindure imico yawe. Iyo uguye mu ikosa ntabwo biba ari byacitse, ahubwo ugomba kongera kugerageza amahirwe ugakora ibyiza. Iyo imico yawe ihindutse, n'ibitekerezo nabyo birahinduka. Nanone iyo ibitekerezo bihindutse, ibikorwa nabyo birahinduka. Ibyo bikorwa nanone iyo bihindutse, ubuzima bwose burahinduka. Buri munsi ni amahirwe mashya yo kubaka umuntu mwiza kurusha uko wari uri ejo. Ntugategereze umunsi udasanzwe ko uza mu buzima bwawe kugira ngo utangire. Oya, ntibikabeho. Ahubwo iyumvemo ubushobozi, wumve yuko ugomba gukoresha uyu munsi, kano kanya, ugatangira guhindura ubuzima bwawe. Ubuzima bwawe buzagenda neza. Mbese uyu munsi, kano kanya niko kawe, kuko niko kazagufasha kubaka ubuzima bwawe bw'ahazaza. Rero wirindiriza ngo utegereze ikindi gihe, ahubwo tangira none. Tangira nonaha. Bizagufasha kuba umuntu udasanzwe mu gihe kizaza. Uzaba umukire ukomeye, uzaba umuherwe ukomeye nukora ibi bintu. Hano hari intego zigera nko mu 10 zagufasha guhindura ubuzima bwawe bukagenda neza, ukabaho neza, nawe ukazabaho neza. Kandi nubaho neza, na sosiyete izaba igize amahirwe, izaba igize imigisha ikomeye. Izi ntego rero ni izi ngizi ngiye kukubwira, uze kuzitaho. Ugende wumva intego kuri buri ntego, bizagufasha guhindura imibereho yawe. Reka tuvuge kuri izi ngingo. Ingingo ya mbere, hitamo kwiga ikintu gishya buri munsi. Uko wakwiga ikintu gishya buri munsi kandi kikazakugirira akamaro mu gihe kiri imbere, ushobora kwiga kwiyobora. Kwiga kwiyobora ni ikintu kinanira abantu benshi. Ushobora gukora ibyo ugomba gukora nubwo utaba ubyumva. Kwiga kwiyobora rero ni ikintu ushobora kwiga, kimwe mu byo ushobora kwiga buri munsi. Kabiri, ushobora kwiga gucunga igihe. Kwiga gucunga igihe cyawe, buriya nayo ni ingingo igiye inanira abantu benshi. Abantu bagata igihe mu bintu bidafite umumaro, ariko gucunga igihe iyo ugikoresheje neza, byanze bikunze bihindura imibereho yawe. Gatatu, kwiga gucunga amafaranga, kuzigama, gushora imari neza no kwirinda imyenda idakenewe. Iyo nayo ni ingingo inanira abantu benshi, ariko iyo ubashe kuyiga neza ukayisesengura, igira impinduka, ishobora gutuma habaho impinduka mu buzima bwawe bwose. Kwiga kugenzura amarangamutima, nabyo ni ibintu binanira abantu benshi. Kutihutira kurakara cyangwa gufata imyanzuro ishingiye ku byiyumvo by'ako kanya. Ushobora gufata umwanzuro w'ako kanya ugakora ibintu bibi cyane, ariko iyo ubyize ukiga uko ugomba gukontorora cyangwa kugenzura amarangamutima yawe, bigira ingaruka nziza, biragufasha. Gatanu, kwiga gutumanaho neza n'abandi, kumva neza no kuvuga mu buryo bwubaka, ntuvuge ibisenya abandi. Ukiga uburyo wahanamo umuntu ariko utamubwiye mu mvugo mbi. Gatandatu, kwiga gusoma no gukomeza kwiyungura ubumenyi bwa buri munsi. Ushobora gufata iminota 20 cyangwa irenze bikaba 30 ku munsi, ukiga ukiyungura, ukiga mu buzima bwawe. Ibyo nabyo bishobora guteza ingaruka nziza ibidukikije nawe kandi urimo. Karindwi, kwiga gukemura ibibazo aho kubyitotombera. Se ibibazo niba bikugezeho,
aho wakwize kubikemura ukabyitotombera ugira ngo hari icyo byazakugezaho uramutse ubyitotombeye. Uba ugomba gushaka ibisubizo by'ako kanya ku buryo ufata imyanzuro myiza kandi igororotse. Hari umuhanga witwa muri aba bacurabwenge Aristote yavuze amagambo akomeye cyane. Yaravuze ngo turi ibyo dukora kenshi. Niba turi ibyo dukora kenshi, ibyo dusubiramo kenshi bishobora kugira ingaruka mu buzima bwacu. Bityo rero uri indashyikirwa, si igikorwa kimwe ahubwo ni ingeso ihoraho yo kwimenyereza ibyiza. Mbese ubuzima ntibihindurwa n'icyemezo kimwe gusa, ahubwo bihindurwa n'ingeso nziza zisubirwamo buri munsi, buri gihe. Iyo uhisemo kwiga no gushyira mu bikorwa imwe muri izi ngeso, buhoro buhoro ubuzima bwawe butangira guhinduka bukagenda neza. Twigire ku ngingo ya kabiri, ya ntego ya kabiri. Iyi ntego ya kabiri iravuga ngo reka ingeso mbi wubake ibyiza. Nureka ingeso mbi ukubaka ibyiza, imibereho yawe izagenda neza kandi nta nubwo uzaba ikibazo muri sosiyete. Twigire kuri gatatu, koresha amafaranga neza, wige kwizigamira. Ni cya kindi twagarutseho mu kanya. Nuyakoresha neza, ntusesagure, ntujye kugura ibidakenewe, ukagura ibintu wapanze umunsi ku munsi, ugasevinga, bizagufasha kuba umukire mu gihe kiri imbere. 4, hitamo inshuti zagufasha kugera ku ntumbero yawe. Nuhitamo inshuti mbi zizakugira inama yo gusesagura, zizakugira inama mbi, ubuzima buzatesekara, buzagenda nabi cyane. Ariko inshuti nziza ni inshuti zikugira inama mu buzima bwawe, zizaba inshuti zizagufasha kugera kuri za ntego wihaye. 5, tegura intego zisobanutse kandi uzikurikize. Izo ntego zizagenda neza nukomeza kwitwara neza. 6, wubahe igihe, ntugapfushe ubusa umwanya wose ubonye, jya uwukoramo iby'ingenzi, ntukagire umwanya upfusha ubusa. 7, witwararike ubuzima bwawe bwose, ugerageze kurya neza, ukore imyitozo ngororamubiri, uruhuke bihagije. Nubyitwaramo gutyo, ubuzima bwawe buzagenda neza. 8, emera kugirwa inama. Baca umugani mu Kinyarwanda ngo umutwe umwe wifasha gusara. Nutagirwa inama ukumva ko uzaba nyamwigendaho, nta kintu uzageraho. Uzagumya usubiremo amakosa yawe, ube icyigomeke. Ariko nugirwa inama ukazubahiriza, ibintu bizagenda neza. 9, kunda umurimo kandi ujye mu bintu mbere. Wige kuzinduka, uzinduke, ntukaryamire rwose. N'ijambo ry'Imana Bibiliya rivuga yuko tugomba kwigira ku kimonyo. Reka twigire ku kimonyo. Ikimonyo kibyuka kijya gushaka ubuzima, gicukura, cyabona ibintu kikasevinga, kikabika muri cya gihe cy'ubukonje cyangwa cy'imvura ibizagitunga. Niryo somo dukura ku kimonyo. 10, izere Imana ko ishobora byose kandi uyiringire ko uzabona ubuzima bwiza kandi ko izakuyobora mu rugendo. Ibi byose tuvuze
tudakurikije inama z'uko Uwiteka ari we muyobozi wacu, ari we mugenga w'ubuzima bwacu, nta kintu twageraho. Reka twizere Imana rero, izadushoboza byose, izaduha byose, kandi izadukomeza mu rugendo.